mu gihe hirya no hino ku isi umugaba ari umukuru w'umuryango abaturage bitwa Mandi People bo muri Bangladesh b'umugore aba ari umukuru w'umuryango mu muco gakondo w'ubwoko imitungo sibaruwe ku bagore abagabo bashakushakwa n'abagore batandukanye aho umugabo witwaye nabi yirukanwa mu rugo nta n'imperekeza bitewe n'uko imitungo sibiri mu biganza by'abagore umugore afite urugo ubundi agashaka umugabo yishakiye gusa umugabo waba ameze nk'umucumbitsi kuko iyo yitwaye nabi ahita yirukanwa kandi yirukanwa nta n'imperekeza. Iyo umudamu abyaye umwana w'umuhungu akura yigishwa ku ishema rya mbere ry'umusore ari ukubona umugore cyangwa umukobwa umushaka yigishwa kubaha igitsina gore icyo ari cyo cyose guhera ku mwana ukivuka kugeza ku mukecuru iyo akuza abagore n'abakobwa baza kumushaka akaba agomba kwitwararika kuko iyo umugore wamwirukanye adasubira iwabo kandi ashyingirwa ntacyo avanye iwabo ndetse n'uwirukanywe ntacyo avana mu rugo rw'umugore yari abereye umugabo. Iyo umuryango ubyaye umwana w'umukobwa biba ari ibyishimo bidasanzwe mu muryango biba ari ibyishimo kuko umuryango ubonetsemo umuntu uzakomeza kubungabunga imitungo y'umuryango kuko umwana w'umuhungu aba adafite uburenganzira namba ku mitungo y'umuryango avukamo bitewe n'uko ubwoko bwizera ko ubutunzi bwa mbere ari ukugira umuryango mugari umwana w'umukobwa aba agomba gufatanya na nyina mu kubyara abandi bana bikaba ari ihame ko umwana w'umukobwa aba agomba kuryamana na se ku ntego yo kongera abana mu muryango. Kubera ibi umwana w'umukobwa akura yigishwa na nyina ko agomba kubaha se nk'uwamubyaye gusa akamutoza kuryamana na se gusa nanone abagomba kubaha nyina nk'uwamubyaye gusa bakabana nk'abakeba. Iyo umwana w'umukobwa akuze ariko se yaratabarutse cyangwa yarirukanywe abagomba kugira umusore cyangwa umugabo ashaka naho iyo nyina w'umukobwa yapfuye isa akiriho ataranirukanywa bagomba kumubera icyarimwe umwana n'umugore naho se akamubera icyarimwe umugabo we ndetse akamubera na papa we. Umugabo wirukanywa aba yarakubititse ubuzima buramubihira kuko nta mitungo aba afite gusa yagize amahirwe abona abandi bamushaka. Nibyo tugira ibyo twizera yewe tugira na kirazira tugenderaho gusa ikiriho nuko ibintu biba byiza cyangwa bikaba amahano bitewe n'ababibona. Iki kiganiro kitwa Menya Byose ni cya Senga Robert Berarime mukurikira kuri YouTube channel Beramirenge ku mpamvu yari yose phone 0788164038 cyangwa mukatwandikira kuri Instagram Beramirenge. Soreje aha ndabashimiye.